kiesa shimwe reka dushimira imana yakomeje kubana natwe kugeza amagingo aya izina rya ni rihabwa icyubahiro amazina yanjye ni Mugisha Audace nige tugiye kubana muri uyu mwanya twigana amagambo y'imana ariko mbere y'uko dutangira reka dusenge Data twese uri mu ijuru tugushimiye ibyo twitaho tugushimiye n'imbabazi tugirira ku bw'ije n'uko bukeye wabwa icyubahiro nyaguhora ku ngoma ni wowe waturemye kandi ni na wowe wanaducunguye ni nayo mpamvu igihe cyose tuba tuje imbere yawe kugira ngo twigishwe nawe tumenyeshe inzira y'agakiza kawe kugira ngo tubonere ubugingo muri wowe izina ryawe ni rihabwa icyubahiro tugiye kwiga amagambo yawe turakuraritse kugira ngo ubane natwe urusheho gukangurira ibitekerezo byacu kumva icyo twifuzaho muri kino gihe nk'iki ngiki turakwinginze ngo umwuka wera arusheho kubana natwe abamarayika bera batacumuye barusheho kuturinda umubi bityo nidusoza amahoro umugambi wa kumenya ijambo ryawe ukagerwaho turashaka kugushima no kuguhimbaza reka byose byo kugira ngo uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen mbere ndabashimira kubw'igihe mwemeye gutanga kugira ngo tubane namwe kwigana ijambo ry'Imana izina ry'Imana rihabwa icyubahiro tugiye kwigana amagambo y'Imana nahaye umutwe uvuga ngo inzu y'Imana iri jambo umuntu wese uryumvise by'umwihariko nk'inzu ashobora gutanga ubusobanuro bwe ariko niyo wabaza umwana muto yakubwira ko inzu ubwayo ni inyubako abantu babamo niyo mpamvu rero tugiye kwibanda kuri iri jambo inzu y'Imana tukabireba mu ishusho y'uko ari aho Imana igomba kuba aho Imana igomba kubarizwa ariko by'umwihariko turakomeza tureba uburyo cyangwa se Imana inzu yifuza kubamo iyo ari yo twihuse rero reka duhere ku isomo ryiza turasanga muri Ezira igice cyaho cya cyenda niryo rigiye kuduhereza urufunguzo cyangwa se niryo rigiye kutubera umuryango twerekeza muri iyi nsanganyamatsiko itubwira ngo inzu y'Imana umurongo wa cyenda haratubwira ati erega turi abaretwa ko ariko Imana yacu ntiduhanye mu buretwa bwacu ahubwo idusagurira imbabazi zayo imbere y'abami b'Uperesi iraduhumuriza kugira ngo twubake inzu y'Imana yacu kandi ngo dusane hasenyutse hayo ngo iduhe inkiki idukikije i Buyuda n'i Yerusalemu ari amagambo turibandaho cyane amagambo yavuzwe n'umuhanuzi Ezira avuga ngo erega turi ibiretwa ko ni nk'aho yavuze ngo erega koko n'ubundi turi abaretwa ariko Imana yacu iduhaye ntiduhanye mu buretwa cyangwa se ntitwirengagije ntabwo yadukuyeho amaso mu buretwa bwacu ahubwo idusaguriyeho imbabazi zayo imbere y'abami b'Uperesi iraduhumuriza kugira ngo twubake inzu y'Imana yacu kugira ngo dusane hasenyutse hayo ubwo nahasenyutse hayo ngira ngo iyo tugiye mu itangiriro igice cyaho cya mbere ku murongo wa 27 niba ntibeshya ariko hatwibutsa neza ko Imana ariyo yayivugiye ikavuga ngo ikaturemo umuntu agira ishusho ase natwe Imana yifuza ko ibyari biriho mbere byongera bigasubiraho umuntu akongera akagarura akagira ishusho yahoranye ariyo ishusho y'Imana ariko se ni kuki hari amagambo Ezira yakunze kugarukaho ashimangira yibutsa Abisirayeli ko bakwiriye kuyamenya ko bakwibuka ko ari abaretwa kandi bakibuka ko mu by'ukuri bagiriwe ubuntu bahiriwe duhawe tugiriwe ubuntu dusigarijweho imbabazi n'Uwiteka kugira ngo twubake inzu y'Imana yacu kandi ngo dusane hagenze dute ahasenyutse hayo
uburetwa abantu senze birashoboka cyane ko abakiri bato muri kino gihe cyacu badasobanukirwa ijambo uburetwa icyo ari cyo, ariko iri jambo iyo turishyize mu Kinyarwanda cy'ubu ngubu kizwi na benshi, ni nko kuba umuntu ashobora kuba ari umucakara, akaba umucakara mu gihe mu bihe bya kera byahambere ku bw'igihe cy'abami niho igihugu kimwe cyateraga ikindi kikagisenya kikanyaga ibirimo ndetse kigatwara n'abantu kikajya kubagira imbohe zabo. N'Abisirayeli mu mateka yabo, Abisirayeli mu gihe cya Ezira bari baranyazwe n'ubwami bwa Babuloni, bamaze kunyagwa n'ubwami bwa Babuloni baragenda baba baretwa cyangwa se baba bacakara. Ezira noneho aza kugaruka ari kwibutsa Abisirayeli, abibutsa ko ari abacakara, arabibashimangira icyo ngicyo, arababwira ati erega mwibuke ko muri iki muri ibiretwa, ni nka kuvuga ngo erega mwibuke ko muri abacakara. Ariko yongera kubibutsa andi magambo arababwira ati ariko Imana yacu ntiduhanye mu buretwa bwacu, cyangwa se Imana yacu ntiyigeze twirengagiza, ntiyaturetse nubwo turi hehe turi mu buretwa, ahubwo idusigarijeho idusagureho imbabazi zayo imbere y'abami b'Uperesi, iraduhumuriza kugira ngo twubake inzu y'Imana yacu kandi ngo dusana hayo ahasenyutse hayo. Muri iyo mibereho Abisirayeli babayemo, Imana irifuza ko tureba muri iyo shusho y'uko natwe ubwacu muri kino gihe cya none mu by'ukuri mu buryo bumwe turi imbata cyangwa se turi abacakara b'icyaha, cyangwa se dushobora no kuba baretwa b'ingoma ziriho muri kino gihe. Kuko uyu urebye uburyo ubuzima buba tubayemo muri kino gihe cya none, uko byagenda kose birashoboka ko abantu baba badafite iminyururu, birashoboka ko abantu baba babayeho badakubitwa ibiboko, ariko mu buryo bumwe abantu bari mu buretwa bw'isi kuko nta mudendezo bafite, cyangwa se ntabwo amahitamo mu by'ukuri bifuza kugira bisanzura nk'uko bari bakwiriye kuba bagenza gute bayafite. Ibyo rero nibyo bitwereka ko mu by'ukuri natwe mu buryo bumwe turi ibiretwa cyangwa se turi abacakara b'ingoma z'iki gihe, cyangwa se b'imitegekere yo muri iyi si ya none. Kugira ngo turebe iby'iri jambo mu by'ukuri tunasobanukirwa impamvu Imana itwifuzaho cyangwa se yatugiriye ntiyigeze itureka, ahubwo ikaba yifuza ko mu by'ukuri muri kino gihe cy'uburetwa abantu bakwiriye kubaka inzu y'Imana, nicyo tugiye kurebaho nk'uko Yesaya yaje kubigaragaza yerekana uburyo mu by'ukuri haba mu gihe cye ndetse na n'ubu ngubu hari umugambi Imana idufitiye wo kugira ngo mu by'ukuri abantu bayo bubake cyangwa se bamenye icyo Imana bifuzaho, icyo bakeneyeho. Yesaya igice cyabo cya 26 duhere ku murongo wa 12 tukageza ku 13 hari amagambo avuga ngo Uwiteka azadutunganiriza amahoro kandi ibyo dukora byose ni wowe ubidusohoreza. Murongo wa 13 Uwiteka Mana yacu abandi bami baradutegeka batari wowe, ariko weho wenyine utuma twambaza izina ryawe, kandi koko niko biri. Icyo ijambo ry'Imana ritwibutsa ni uko muri iyi si turi munsi y'ubutegetsi, turi munsi y'abadutegeka, turi munsi y'abatuyobora, ariko mu by'ukuri nubwo batuyobora cyangwa se badutegeka, ariko Uwiteka Imana yacu niwe wenyine utuma twambaza izina rye. Tuzi neza nubwo abo ngaho bahituyobora banadutegeka, ariko mu by'ukuri imitima yacu cyangwa se ibitekerezo byacu ntabwo bihuga cyangwa se ntabwo byibagirwa ku Imana yonyine ariyo ituma tuyambaza uko bwije n'uko bukeye, abantu bagapfukama bakayishimira ko aribo yagenze, aribo yagenze gute, bakesha kurindwa, bakesha kubona ibyo kurya, bakesha ibyo kwambara, bakesha n'ibindi byangombwa nkenerwa byo muri ubu buzima. Umurongo wo hejuru niho hari amagambo meza avuga ngo Uwiteka yadutunganirije amahoro kandi ibyo dukora byose ni ugenza gute ubidusohoreza. Imana ifite umugambi, ifite umugambi mwiza wo kuduhereza amahoro. Ngira ngo iri jambo nk'uko turi mu ntangira z'umwaka, indamutsari umwaka mushya muhire, igihe kamere ya kimuntu igihe cyose bayifuza kugira ibyiza
igihe cyose ibitumbereye ahazaza kuzabona ibyiza. Ariko uyu ni umugambi dushobora kureba no muri gahunda y'Imana, uburyo ubwayo yifuza izadutunganiriza amahoro. Nubwo tudashobora kuba tubyitegereza cyangwa se tutabirebesha amaso yacu, ariko umugambi w'Imana ni ukuduha amahoro, kandi ibyo dukora byose ni ubidusohoreza. Ibyo umuntu yakora byose, ibyo umuntu yagambirira byose, mu by'ukuri nubwo yabyibeshyaho akavuga ati ninjye ubyigezaho, ninjye ukora ibyo bikorwa nkabyigezaho, ninjye ubitegura, nkahera kuri ku ngingo ya mbere nkageza ku ngingo ya nyuma, akaba ari njye ubishyira mu bikorwa rwose. Nubwo ibyo yabyirengagiza ntiyemere ko Imana ari bibashisha, ayo ni amahitamo ye. Ariko icyo tuzi neza ko nuko Imana, nkuko ijambo ryayo ritubwira, ivubira imvubira ababi n'abeza, wabyemera utabyemera. Ariko ibyo dukora byose, ibyo tugeraho byose, ni Imana idushoboza kugenda gute kubigeraho. Aya magambo umurongo wa 13 uri kutwibutsa ko mu by'ukuri nubwo tubayeho muri iyi si abandi bami batuyobora, ariko tuzi neza ko Imana ariyo ifite ububasha, ariyo ifite ijambo rya nyuma ku mibereho yacu ya none ndetse n'ejo hazaza. Umunyazaburi niwe waje kugaragaza aya magambo muri Zaburi ya 127 umurongo waho wa mbere, agaragaza amagambo twahereyeho ari muri Ezekiyeli cyaho cya 9, aravuga ngo Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso gusa. Uwiteka aramutse atari we mu by'ukuri ubashisha umwubatsi kubaka inzu, nk'uko tugiye gukomeza tureba ese iyi nzu Imana yifuza ko twubaka ni inzu imeze ite, ngira ngo mu by'ukuri hari ubwoko ijambo ry'Imana ritubwira inzu rishobora kuba ryatubwira inzu ritwereka inzu mu rusengero abantu bateraniramo, ishobora kudusobanurira inzu nk'ishyanga cyangwa se nk'ubwoko bwayo, ishobora no kutwereka inzu mu by'ukuri nk'umuntu ku giti cye. Ni nayo mpamvu tugiye kwibanda ku muntu, inzu Imana itanga ubusobanuro, inzu yayo nk'umuntu ku giti cye cyangwa se impagarike y'umuntu yose, ariko ari umuntu ku giti cye atari itsinda ry'abantu. Nubwo dushobora kwifashisha imirongo imwe n'imwe mu by'ukuri yisobanura, iki gisobanuro ijambo ry'Imana ryagiye ritangaho nk'inzu, ariko rivuga itsinda ry'abantu cyangwa se itorero ry'Imana. Rero twifashishije amagambo ari muri Zekariya igice cyaho cya 4 duhere ku murongo waho wa 7 tukageza ku murongo waho wa 10, ni amagambo mu by'ukuri umuhanuzi Zekariya yahanuriye ubwoko bwa Isirayeli, abwibutsa ko mu by'ukuri bakwiriye guhaguruka bakubaka inzu y'Imana. Ariko mu kuvuga aya magambo, nta wundi yateraga ingabo mu bitugu, nta wundi yateraga ubutwari usibye umugaragu w'Imana Zerubabeli. Ni nayo mpamvu tugiye kwifashisha iyi mirongo kugira ngo mu by'ukuri tumenye ikijambo ry'Imana ritubwira muri ubu buryo bwo kubaka inzu. Umurongo wawo wa 7 ni Zekariya igice cyawo cya 4, umurongo wawo wa 7 turageza ku wa 10. Umurongo wa 7 haravuga ati wa musozi munini we wiyitiki imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya, azazana niwe risumba yandi, barangurure bati nirihabwe umugisha Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amagambo meza cyane. Wa musozi munini we wiyitiki imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya. Mu by'ukuri iyo tuyishye mu gihe cya Zerubabeli, ubona ko Zerubabeli ni yabayeho mu gihe Abisirayeli, nk'uko twatangiye muri Ezira, igihe Abisirayeli bari mu buretwa cyangwa se bari abari abacakara b'ingoma ya Babuloni. Noneho Imana kubw'ubuntu bwayo ndetse n'imbabazi twasomye muri Ezira, yemera ko mu by'ukuri ubwoko bwayo bwongera bukava muri ubwo bunyage cyangwa se bwongera bukava muri ubwo buretwa, bagasubira mu gihugu cyabo bakubakira Uwiteka inzu y'Imana. Ahabwa isezerano rimubwira ngo wa musozi munini we witike. Ahangaha ijambo ry'Imana rishobora gutanga ubusobanuro nk'umusozi igihe rigaragaza nk'itsinda ry'abantu cyangwa se ubwoko runaka mu by'ukuri bwibumbiye hamwe bukagira ubuyobozi cyangwa se bukagira uburyo buyoborwa.
rero n'abanyamahanga ku Bisirayeli n'abari bifatanyije nabo mu kubarwanya kugira ngo batajya kubaka inzu y'Imana, abo ngabo ijambo ry'Imana ryabagereranyije nk'umusozi. Zerubabeli ahabwa isezerano avuga ngo uwo musozi uko waba ungana kose uzaba ikibaya. Namwe bibaze iyo umuntu ari ku musozi umusumba abona rwose bigoye cyane kuzamuka. Na Zerubabeli rero mu bibazo byari bimuzengurutse ndetse n'abamurwanyaga cyangwa se nabo bari kumwe ababarwanyaga nk'itsinda ryari rigiye kubaka inzu y'Imana, Imana yarababwiye iti rwose nimuhumure, ababarwanya ababanzi banyu rwose bazahinduka nk'ikibaya. Ariko hari ikigombero yababwiye, hari amagambo bagombaga kuzirikana kugira ngo mu by'ukuri icyari umusozi kigaragare gihinduke ikibaya. Yarababwiye ngo azazana niwe risumba yandi. Barangurure bati nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Iri buye nibyo tugiye kwibandaho mu mirongo iraza gukurikira, tumenye ubusobanuro bw'iriwe icyo ari cyo. Kandi uku gushima, uku kurangurura abantu bavuga ngo nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha, nabyo turaza kureba ubusobanuro bwabyo mu by'ukuri kugira ngo Imana irusheho kutwereka uburyo ingingo ku yindi cyangwa se umurongo ku murongo uburyo dukwiriye kubaka inzu yayo. Umurongo munani niho havuze andi magambo aravuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti amaboko ya Zerubabeli niyo azashyiraho urufatiro rw'iyi nzu kandi amaboko ye niyo azayuzuza, maze muzamenye yuko Uwiteka nyiringabo ari we wabantumyeho. Umurongo wa cumi, mbese wahinyura imishinga kandi bazanezerwa babonye timazi mu ntoki za Zerubabeli kandi ibyo birindwi nibyo maso y'Uwiteka acuraganwa mu isi yose. Yango turebye ku murongo wa cyenda niho hari amagambo n'ubundi atwereka ko nka Zerubabeli umuntu wari urangaje ubwoko bw'Imana imbere umuyobozi wabwo yabwiwe amagambo amubwira ngo amaboko ye niyo azashyiraho urufatiro rw'iyo nzu kandi amaboko ye niyo azagenza gute niyo azayuzuza. Akenshi muri ubu buzima cyangwa se iyi nzira ya Gikristo abantu batekereza ko mu by'ukuri hari uburyo bazasenga Imana ibintu bikaza bibagwirira cyangwa se Imana ikabyikorera, ariko siko biri. Tugiye kuturaza kubireba neza. Imana yifuza ko mu by'ukuri ari twebwe dutera intambwe ya mbere tugana mu murimo wayo cyangwa se dukora ibyo iturarikira gukora kandi duhaye isezerano duhina ngo kandi amaboko ye niyo azuza iki, azuza iyo nzu. Umurongo umunsi umunsi ku munsi amahitamo tugira, imyanzuro yose dufata uko byagenda kose bifite cyangwa se nibyo Imana yatanzeho nk'umurongo ngenderwaho abantu bakwiriye kumenya ko bakwiriye kumvira, kuko ntabwo Imana ubwayo izaduhata, ntabwo Imana ari inyagitugu, ntabwo Imana ari inyagi, ntabwo ari inyabukana ngo mu by'ukuri iguhatire ibyo ugomba gukora. Oya, ahubwo wowe urabyakira ukabyemera warangiza ukayumvira ikakuyobora. Amagambo ari ku murongo wa cumi nayo ni amagambo meza cyane ngo mbese hari uwahinyura imishinga kandi bazanezerwa babonye ati mazi mu ntoki za Zerubabeli. Ese hari uwahinyura imishinga? Imana ifite inkunda uburyo ijambo ry'Imana rigenda riduhereza ubusobanuro igihe kigeze ngo Yesu ajya, igihe kigeze n'ahandi henshi mu ijambo ry'Imana rigenda rigarura aya magambo. Bigaragara ko mu by'ukuri Imana ifite gahunda, ifite imishinga, ifite umushinga yateguye wo gukiza umuntu mu by'ukuri, kandi uwo mushinga yifuza ko mu by'ukuri abantu twakubaka inzu yayo. Kandi uwo mushinga tubyibutse neza ni umushinga Imana yateguye mbere na mbere kugira ngo mu by'ukuri umuntu azabeho ari mu mahoro, ari mu burinzi bwayo, ari hagati y'urukundo rwayo. Uwo mushinga ni nawo mu by'ukuri dufite nk'insa cyangwa se nk'interuro imwe isobanura ko ari inama y'agakiza. Imana y'ubwayo yashyizeho uyu mushinga kugira ngo mu by'ukuri izayobore umuntu, naho Satani mu by'ukuri yari ahagurutse kugira ngo acumuze umuntu, Imana yo yabikoze mu mushinga wayo kugira ngo uzamucungure. Ni nayo mpamvu Kristo yaje muri iyi si akadupfira, akapfa ku musaraba, ibyo twari dukwiriye guhabwa warabyakira, byishyiraho kugira ngo mu by'ukuri uwizera icyo gitambo cye, uwizera mu by'ukuri uko gupfa kwe, akizera ko yapfiriye ibyaha bye, agahabwa ubugingo buhoraho. Uwo mushinga niho dusobanukirwa kuri uyu murongo muri Zekariya igice cyawo cya karindwi umurongo wa cumi. Mbese hari uwahinyura imishinga? Rwose nta n'uwayihinyura. Nubwo Satani akomeza kurwana, nubwo Satani ashaka kugira ngo abantu badasobanukirwa n'uyu mushinga, ariko Kristo
ndetse n'abamarayika bera ndetse n'umwuka wera ndetse na data wa twese, abo bose bifuza ko mu by'ukuri uyu mushinga ugera hehe ku iherezo ryawo. Iyo turebye amagambo ari muri Luka igice cyabo cya 20 tugahera ku murongo wa 17 kugeza ku wa 18, hari amagambo atwibutsa mu by'ukuri agiye kudufasha gusobanukirwa ibuye Zerubabeli koko yabwirwaga ko agomba kujyana naryo, kandi iryo buye niryo ryagombaga kumubashisha gutsinda abanzi be, kandi iryo buye niryo ryagombaga mu by'ukuri kumugeza ku mugambi Imana yifuzaga w'uko Abisirayeli bongera kubakira Imana iki inzu yayo. Iryo buye turasanga muri Luka nk'uko mbibabwiye igice cyawo cya 20 duhere ku murongo wa 17 tugeza ku wa 18. 17 aravuga ati, arabitegereza ni Yesu arababwira ati, none se ibi byanditswe ni ibiki ngo ibuye abubatsi banze ibyo byahindutse rikomeza imfuruka? Uzakwira iryo buye wese azavunagurika ariko rizagwira rizamugira ifu. Amagambo Yesu yabajije abantu bari bari bamushagaye, arangije arababwira ati, none se ibi byanditswe ni iki ngo ibuye abubatsi banze iryo ryahindutse rikomeza imfuruka? Iri ni isomo abantu benshi bibuka kandi bakanazirikana b'abakristo, ariko biranashoboka ko uwaba atari umukristo adashobora gusobanukirwa ibi iryo ari ryo. Ariko nk'abasanzwe ari abakristo, iyo ijambo ry'Imana inshuro nyinshi ritubwiye ibuye abubatsi banze niryo rikomeza imfuruka, riba ritubwira Kristo cyangwa se umucunguzi w'abisi Yesu Kristo. Iri buye abubatsi banze niryo ryahindutse rikomeza imfuruka. Uku kwishingikiriza ku Mana, uku kumvira Imana ni nacyo mu by'ukuri Zerubabeli yabwirwaga ko agomba kujyana n'Imana, kujyana na Kristo mu buryo bw'umwuka, mu by'ukuri akumva ko ari Uwiteka ariwe umuyoboye, ko abanzi be rwose nta kabuza bazahinduka nk'ikibaya nubwo bagaragara nk'umusozi. Birashoboka ko ubu ngubu magingo aya iyo twitegereje mu by'ukuri imitegekere iriho muri isi ya none, nk'abantu turi mu minsi y'imperuka, tubona uburyo mu by'ukuri abantu ntabwo bafite umudendezo wo gusenga Imana, ngira ngo bitewe n'ibi bihe abantu barushijeho kubona ko mu by'ukuri bwose ku isi abantu bashaka gutaha ijuru rwose babonye ku isi atari iwabo, kuko inshuro nyinshi abantu bagifuje kubana n'Imana, guterana nayo, kugusabana nayo mu buryo bisanzuye, ariko ntabwo bigeze bagenza gute, ntabwo bigeze babibona. None se ibi nkaraho bitaniye n'Abisirayeli bari bari mu gihe mu bihugu by'Uperesi, nabo ubwabo nubwo bari bari muri ubwo buretwa ntabwo barafite umudendezo wo gusenga Imana, wo kwishengerera nk'uko byari bikwiriye nk'uko babikoraga bari i Yerusalemu. Ni nayo mpamvu Yezira yongeye kwibutsa Abisirayeli bangu, tugire ubuntu n'Uwiteka, muze tujye kubaka inzu y'Uwiteka. Natwe ubu ngubu iyo turebye ibihe turimo mu by'ukuri ni ibihe bigoye, ariko hari ikimana iri kuturarikira nk'abantu bo muri kino gihe nk'iki ngiki, kongera kubaka inzu y'Imana. Ariko inzu y'Imana hari uburyo Imana ishaka kutwubaka inzu yayo, atari uburyo buri rusange, ahubwo umuntu ku giti cye akubaka inzu y'Imana mu by'ukuri nk'uko ijambo ry'Imana ryagiye kugenda ribudusobanurira. Yavuze ngo ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse rikomeza imfuruka. Ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse rikomeza imfuruka. Ni nacyo Zerubabeli yabwirwaga ko mu by'ukuri azajyana n'ibuye risumba yandi. Barangurura bati ndihabwa umugisha, ndihabwa umugisha. Ntabwo ari Zerubabeli ugomba guhabwa umugisha, ntabwo ari abagomba kurangurura ngo Zerubabeli niwe ahabwa umugisha, ahabwa umugisha nk'umuntu uyoboye itsinda ry'abantu b'Imana bagiye kubaka inzu yayo, ahubwo iryo we niryo rigomba guhabwa iki, iryo rigomba guhabwa umugisha, bakarisingiza, bagasingiza Imana yabo, bakishingikiriza ku Mana yabo, bakagenda baririmba ko ari Imana y'igitinyiro kandi ifite kunesha mu buryo bwose. Ni nayo magambo dushobora kureba nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Mwiribuka Yesu yinjira muri Yerusalemu, ukuntu abana baririmbira bango Hoziyana, Hoziyana, hirwa uje mu izina ry'iki, ry'Uwiteka. Mu by'ukuri nta kindi yongera kutwibutsa aya magambo ari muri Zekariya, ko Uwiteka cyangwa se Kristo umwami wacu, umucunguzi wacu, ari ugomba guhabwa icyubahiro, ari ugomba kuririmbwa, kuko mu by'ukuri kunesha kwacu gukomoka muri we, kunesha kwacu gukomoka mu kumwisunga, mu kujyana nawe, mu kuzana nawe, mu ntambwe yose duteye tukajyana nawe.
nayo mpamva aya magambo ari kutubwira ngo azazana nibuye risumba yandi barangurire bati nirihabwa umugisha nirihabwa umugisha ni nayo magambo ari muri Rukava ngo ibuye abubatse banze ryahindutse rikomeza imfuruka hari amagambo tugiye kureba ubusobanuro bw'impamvu mu by'ukuri abanziribuye hari abubatse banziribuye kandi iryo buye mu by'ukuri bahanze niryo buye rikomeza imfuruka cyangwa se niryo buye umuntu agomba kwishingikirizaho kuko naze rubabere burya yagomba kujya i Yerusalemu kandi iryo buye yarafite niryo yagomba kumutera kunesha kandi iryo buye niryo yagomba kuba n'imfatiro zo kubaka iki inzu y'Imana natwe icyo tubwirwa hangaha turabwirwa ko mu by'ukuri nko muri Luka igice cya 20 nko tuma twabisome tugiye kongera twabisoma nuko iri buye abubatse bararyanze ariko mu by'ukuri nubwo baryanze ariko iryo buye niryo rikomeza imfuruka mu gihe hari abo tubona nk'urugero banze iri buye ijambo ry'Imana duherezaho nk'urugero dukuriye kubigiraho kugira ngo natwe tutagenza gute tutangiriwe kandi mu by'ukuri ari buye rikomeza iki rikomeza imfuruka uzarigwira uzabwira iryo buye wese azavunagurika ariko uwo rizagwira rizamugira ifu n'amagambo dusanga mu wifuzwa ibihe byose ni ikigisho cya 63 kivuga ngo urusengero rwongera kwezwa iki gitabo igitabo cyiza cyane cyitwa wifuzwa ibihe byose mu kigisho cyacyo cya 65 kivuga ngo urusengero rwongera kwezwa hari amagambo ari ku ipaje yayo 404 ariko ni soft copy ndi kubahereza reference za soft copy ni 404 ku murongo wa mbere mu gika cyaho cya mbere abango ngo kandi abamusitara kubera ko batumvira twabonye kwibuye ishanya Kristo Yesu Kristo hari amagambo noneho dutangira hatubwira ngo kandi abamusitara kandi bamusitara kubera ko batumvira ubwo kumvira kutumvira Kristo no kumusitaraho ngo Kristo azabera urutare azababera urutare rugusha ariko ibuye abubatsi banze n'iryo ryahindutse rikomeza imfuruka kimwe naryabuye ryanzwe Kristo mu murimo we hano ku isi yaranzwe kandi agirirwa nabi yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibabaro wamenyereye intimba yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe ntitwumubahe nayo ni amagambo usanga muri Isaya 53 umurongo wa gatatu nyamara igihe cyari cyegereje kugira ngo ahabwe ikuzo ubwo yari kuzuka mu bapfuye yari kwerekanwa n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana ayo ni amagambo n'uburyo dusanga mu Baroma igice cyaho cya mbere umurongo wa kane ubwiye Kristo azagarukira azerekanwa ari umwami w'ijuru n'isi abashagaga kumubamba bazabona gukomera kwe imbere y'ibyaremwe byose ibuye abubatse banze rizahinduka rikomeza imfuruka imbere y'ibyaremwe byose ibuye abubatse banze rizahinduka gute rizahinduka rikomeza imfuruka aya ni amagambo rwose yaburanije ko ibuye rikomeza imfuruka ari umucunguzi wabari mu isi ari umwami w'ijuru n'isi nk'uko amagambo tuyasomye ni Yesu Kristo niwe wakiriye mu by'ukuri icyo twari dukuriye guhabwa nk'abanyabyaha nk'abantu bafite kamere y'icyaha yifuza ko mu by'ukuri tumwumvira kuko amagambo aratubwiye ngo abatamwumvira nibo bagenze gute nibo bamusitaraho hari amagambo arakomeje kandi uw'iryo buye rizagwira rizamusya rimuhindura ifu abantu banze Kristo bari begereje kubona kurimbuka k'umurwa wabo w'ishyanga ryabo icyubahiro cyabo cyari hafi gushira maze bagatatana nk'uko umukungu gutumurwa n'umuyaga ni iki cyarimbuye abayahudi ni rwa rutare rwari kububugi ubuhungiro bwabo iyo baza kuba bararwubatseho basuzuguye kugira neza kw'Imana bakerenza ubutungane bwayo n'imbabazi zayo abantu barwanije Imana maze ibyari kubazanira agakiza byose bibahindukira kurimbuka iby'Imana yabateganirije ngo bibazanire ubugingo byabahindukiye urupfu igihe abayahudi babambaga Kristo bizaniye Yerusalemu kurimbuka
amaraso ya Yesu yamenetse karuvari niyo yabazaniye kurimbuka kw'icyo gihe n'ukwiteka. Uko niko uko ni nako bizaba ku munsi w'imperuka, ubwo abanzi imbabazi z'Imana bose bazacirwa iteka. Kuri bo Kristo urutare rugusha azababera nk'umusozi w'urimbukiro, kurabagirana ko mu maso he hazabera abakiranutse ubugingo, ariko kubera ariko kubera abanyabyaha umuriro ukongora. Umunyabyaha azarimburwa bitewe n'urukundo rwa Kristo yanze n'ubuntu yasuzuguye. Aya ni amagambo atwereka adusobanura ko mu by'ukuri abantu batumvira Kristo, abatumvira amagambo ye, Kristo ubwabyo twabonye ko Kristo ari we werekomeza imfuruka, abantu bagenze gute? Banze ibyo bararikira, ibyo ababwira, ibyo abigisha, abo ngabo abahindukira nk'ibergenza gute? Risitaza abanze kumvira. Ariko nubwo banze kumvira, ntabwo byabagumishije kuri urwo rwego, ahubwo mu by'ukuri kubwo kutamwumvira bageze aho baramwanga. Birashoboka ko magingo aya abantu batumvira Kristo ariko mu minwa yabo bakamuvuga kandi bakanahamya ko bamwemera, mu by'ukuri akababera nk'iwerisitaza, ntabwo bamwumvira rimwe na rimwe ibyo bababwiye, ntabwo bashaka kubyakira ngo bibayobore, bibabera bibabera nka ikintu kidatuma batajya mbere mu by'ukuri bakarisitaraho kagenza gute? Bakagwa. Ariko abamwanze agakomeza kubinginga binginga, ibyo jambo rigakomeza ribagaruka mu bitekerezo ribabwira ko bakwiriye kwihana, bakageraho mu by'ukuri bakaryanga uherehere. Abo ngabo nibo mu by'ukuri ijambo ry'Imana dusobanure nk'Abayahudi mu gihe cyabo, nibo bahamije abavango barahamya abavango rwose amaraso yazatubarweho nibamubambe nibamumambe. Abayuda nibo babyivugiye, ariko mu by'ukuri ibyo bihitiyemo nibyo byaje kubaviramo ibyago, nk'uko ijambo ry'Imana wifuzwe ibihe byose amaze kubidusobanurira. Mu gihe ingoma y'Abaromani yazaga yarimbuye Yerusalemu ndetse batatana nk'uko umukungu ugenza gute utumurwa n'umuyaga, batatana mu mahanga yose, iki nicyo bihitiyemo. Natwe ubwacu muri kino gihe cya none birashoboka ko mu by'ukuri uho rusitara ku ijambo ry'Imana, ariko uko byagenda kose Yesu niwe yabwiye abantu bango, ese umwuka wera azahora ruhanya n'abana b'abantu? Ntibishoboka. Imana ihora ikubwira, ihora ikwibutsa ko ukwiriye kwihana, ukumvira ibyo ikubwira, ukumvira ijambo ryayo, ariko bizarangira mu by'ukuri iryo jirihora ari guhendahenda rigiye by'iteka ryose. Ariko ni akaga gakomeye cyane kuba mu by'ukuri iryo jwi ryagenda by'iteka ryose ugasohorerwamo, ugasohorerwaho n'aya magambo mu by'ukuri yabaye mu gihe yabaye kubisi yasohoreye ku Bisirayeli. Kandi koko mu by'ukuri Abisirayeli bahebereye kugira ngo batubere iki? Akabaruro cyangwa se batubere urugero. Niyo mpamvu twigira ku mibereho babayeho, barabyirengagije, barabisuzuguye, banze Kristo kugeza ubwo biyaturira mu kanwa kabo ngo nabambwe amaraso ye azatubarweho n'urubyaro rwacu. Kugeza igihe batura ayo magambo, Satani mu mikorere ye arifuza ko n'abantu mu by'ukuri bagera kuri urwo rwego, ko bari guhora basitara ku ijambo ry'Imana, ariko yifuza ko abantu bagera ku rundi rwego rwo kwatura ku minwa yabo bakanga ijambo ry'Imana cyangwa se bakanga Kristo, bakabyihamiriza bo bati rwose uwo Yesu ntitumukeneye, ntidukeneye ijambo rye, ntidukeneye kuyoborwa n'ibyo atubwira. Ibyo bigomba kugerwaho kuko ijambo ry'Imana agenze gute? Rirabiduhamiriza. Kuri bo Kristo azagenze gute? Azaba nk'urutare rugomba kubagwira, rukabatumura, rukabasya, rukabagira ifu. Ariko ku iherezo nuko mu by'ukuri abanyabyaha bazabwirwa ngo nuko banze urukundo rwa Kristo ndetse bakanga n'iki? N'ubuntu yabahaye. Aya ni amagambo ari ku ipaji ya 44 n'igika cyaho cya kabiri, ariko ni soft copy niyo ndi kubahereza. Aya magambo n'ubundi Pawulo yongeye kuyahamya mu gice cyaho cya 9 mu 33 avuga nk'uko byanditswe ngo dore ndashyira muri Siyoni werisitaza urutare rugusha, ariko urwizera ntazakorwa n'isoni. Nashakaga ngo mu by'ukuri tujye kuri iri jambo ngo ariko urwizera ntazagenza gute? Ntazakorwa n'isoni. Ijambo ry'Imana riduhaye ubusobanuro, tugaragariza ko Kristo ari we buye, ryongera tugaragariza ko Kristo ari urutare,
munsi baratubwira ngo urwizera ntazagenda gute ntazakurwa n'isoni. Mu byukuri ni nayo mpamvu ziri Babeli ndetse n'abo bari bari kumwe bahagurutse mu byukuri bajya kubaka inzu y'Imana badafite ubwoba, nubwo hari hari umusozi urumbaraye cyangwa se nk'ikigereranyo kigaragaza abanzi be bari bamugose. Kandi abanzi ba Zerubabeli ntabwo bari abanyamahanga gusa, ahubwo n'abanyasamaria, nk'uko ijambo ry'Imana ryagiye ribitugaragariza, bene wabo abo basangiye mu by'ukuri amaraso, basangiye kamere yo muri ubu buzima, barabarwanyije. Harimo benshi batifuza ko mu by'ukuri inzu y'Imana ijya kubakwa, bakabaca intege, bakababwira ngo ese ibyo ngibyo birashoboka? Ntabwo bishoboka mu by'ukuri nk'uko bajya kubaka inzu y'Imana. Ngira ngo n'ayo magambo ubu ngubu abantu barayabwirwa, bakakubwira ati mu by'ukuri ibyo bintu no kuvuga ntabwo wakurikiza ijambo ry'Imana, rero ibyo ntabwo bishoboka, ntabwo byakunda. Ijambo ibyo bintu ni byari bya kera, ubu ngubu bikigezweho kubyumvira byari iby'Abisirayeli ba kera. Mujya mwumva izo mvugo ahantu henshi hatandukanye, ariko ndagira ngo mbabwire inshuti zanjye ko iyo ari imvugo nk'iy'abanzi Zerubabeli yari afite, bagiranwa nk'imisozi irumbaraye. Ariko imbere ya Zerubabeli bahindutse ikibaya, kubw'uko yajyanye n'iki? N'ibuye risumba ayandi yose. Nawe kuri kubw'uko wamenye Kristo Imana umucunguzi wawe, umuremyi wawe, umurengezi wawe buri munsi, rwose nugendana nawe ibyo bikuzengurutse, ibyo biguteye ubwoba, ibyo biguhora bikubwira amagambo y'urucantege, bikubwira ko udagomba gushyikira gukiranuka kwa Kristo ku rugero rwako, babwire kuri kumwe n'ibuye rigenze gute risumba ayandi. N'ibuye abenshi banze, n'ibuye mu by'ukuri abari baratoranijwe. Ntabwo umuntu ashobora kwitwa umwubatsi mu by'ukuri atagereranywa nk'umuntu ushobora kuba yaratoranijwe agahabwa iyo nshingano yo kubaka. Ni nayo mpamvu abazanga Kristo n'abantu bamumenye bakamenya ibye, ariko mu by'ukuri bakanga kugendera gute, bakanga kumva ibyo ababwira, bakamusitara, bagakomeza kumusitara, bagakomeza kwanga ibyo ababwira, nyuma agabahindukirira akababera urutare rugufi rubagwira, bakarimbuka by'iteka ryose. Birababaje cyane kuba mu by'ukuri dufite iryo zina ry'uko twaba turi abakristo, abantu bamenye Kristo, ariko mu by'ukuri tukanga iryo buye ntiribe icy'agaciro kuri twe, tukaryanga nk'abubatsi. Imana yaduhaye umurimo wo kubaka. Buri muntu wese Imana yamuhamagariye mu by'ukuri kubaho nk'umwubatsi, ariko abubatsi bamwe bararyanze. Ariko icyo tubwirwaho twebwe ni ukwakira iryo buye tukajyana naryo. Mu by'ukuri bituzengurutse biduca intege, bizahinduka nk'ikibaya kuko tuzaba twikomeje ku ibuye rikomeza imfuruka. Kandi nanone tuzakomeza dusingiza tuvuga ati nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha Imana yacu. Mu by'ukuri iyo dukwiriye gusingiza, ntabwo intambwe dutera, ntabwo urwego tugeraho mu buryo bwo kumenya Imana dukwiriye kwihimbaza, ahubwo dukwiriye guhimbaza Imana kuko kunesha kwacu gukomoka kuri yo. Dore ndashyira muri Siyoni we risitaza urutare rugusha, ariko urwizera ntazakorwa n'isoni, ariko urwizera ntazagenza gute ntazakorwa n'isoni. Reka turebe ubusobanuro uburyo ijambo ry'Imana ryakomeje n'ubundi kugaragaza urutare icyo ari cyo. Iyo tugiye muri Matayo igice cyaho cya 7 batugahera ku murongo wa 24 tukageza ku 29, hari amagambo adusobanura uburyo Yesu yagaragaje urutare abantu bubatse inzu. Abantu babiri bubatse inzu ariko bayubaka mu buryo butandukanye. 24, ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imivu iragwa, imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare. Ngo kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose, ba bantu batangazwa no kwigishwa no kwigisha kwe. Aya ni amagambo aduhereza rwose ubusobanuro bwahuranije cyangwa se ubusobanuro budasubirwaho bw'uko umuntu wumva amagambo ya Yesu, umuntu wumva Bibiliya ijambo ry'Imana, umuntu wumva icyo Imana imusaba kugenderamo akayoborwa nacyo kikamubera inzira, kikamubera amahitamo. Umuntu cyumva wumva icyo ijambo ryayo rimubwira, Bibiliya byanditswe byera, agakomeza ibyimubwira akabyumvira akabishyira mu bikorwa,
azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Zerubabeli kuko yari kumwe na Kristo, kuko yumviraga Kristo, kuko yumviraga uru rutare, yari yubatse inzu y'Imana, yararangajwe imbere no kujya kubaka inzu y'Imana. Natwe turi kubwirwa ko mu by'ukuri amagambo Imana itubwira, icyo Imana dusaba kiri mu ijambo ryayo, dukwiriye kucyumvira. Niho tuzamera nka munyabwenge wubatse inzu ku rutare, byose imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu, ariko iyo nzu ntabwo yigeze ijegajega, ntiyigeze iva mu byimbo. Inzu yakomeje guhagarara, ariko umuntu wumva ayo umuntu umva aya magambo ntayakomeze, ntashyire mu bikorwa, ntayagenderemo, ahubwo akaba yarayumvise ariko akabifata ibintu biraho ngaho, akabisuzugura ntabiha agaciro, akavuga ati rwose ibi ni iby'Abisirayeli ba kera, ntabwo dukwiriye kubigenderamo. Ndetse umuntu akababwira ati ntabwo bishoboka, reka twese turi abanyakamere, turi abantu, ntabwo ibintu byashoboka, yego turi abantu, ariko mwibuke n'ubwo Zerubabeli yari umuntu, ariko yahawe isezerano ry'uko agomba kujyana n'ibuye rigenza gute risumba yandi yose. Natwe mu by'ukuri dufite kamere ya kimuntu, ntabwo iyo kamere ya kimuntu yakora ibyo gukiranuka, nta nubwo yanabishobora, usibye kuba igenze gute iri kumwe n'ibuye rigenza gute risumba yandi yose, kandi iryo buye ni Yesu Kristo. Natwe ntabwo twakora imirimo myiza, ntabwo twakora imirimo yo gukiranuka, ntabwo twakwera ngo tugere ku ishusho yo kwera nk'Imana mu byemwe tutaba dufite Kristo. Ibyo byose n'ahandi tubikomora usibye muri Yesu Kristo. Kandi umuntu wumva ayo magambo yanjye ntayakomeza, akabyumva, akabisuzugura, ndetse akanakwena n'abigenderamo n'ababyumvira, uwo ameze nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi, imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu iragwa. Uko byagenda kose uwo muntu inzu ye izagwa, cyangwa se mu by'ukuri azahora ari umuntu utagira kwizera, udashikamye, ari umuntu rwose ibije byose ajyana na byo. Ariko umuntu wubatse inzu ku rutare, uwo nguwo we azahora ahagaze, kuko azaba ahagaze kuri Kristo, azaba ashikamye kuri Kristo, azaba ashikamye ku ijambo rye, azumvira ibyo Yesu agenza gute, amurarikira, nibyo bizamukomeza, nibyo bizamuha imbaraga. Ngira ngo iyo turebye ibi bintu by'uko mu by'ukuri ijambo ubwaryo riguhindura umuntu, ngira ngo niho abantu mu buryo busanzwe abahanga abahanga ni nk'umuhanga nyapolitike Nelson Mandela niyo baje kubivuga, aravuga ngo the education is the greatest weapon that can change the world is the education, cyangwa se intwaro ishobora kuba yahindura abantu baho ishoboka ni uburezi. Mu by'ukuri mujya mureba uburyo twiga, umuntu akiga agahera mu kiburamwaka cyangwa se muri garidiyene, akazamuka akiga akagira ku rwego rwo hejuru, akagira maitrise, akagira doctora, akagira na professora. Abo bantu ubona ko mu by'ukuri umuntu ugeze kuri iyo ntera, no mu myitwarire ubona ko ari umuntu wajize, ndetse n'ibyo abakora kuko yageze muri izo ntera ubona ko abikora bizi bimurimo. Ni nacyo Imana burya yifuza kutugirira, yifuza kutwigisha. Kandi abiga mu masomo y'ubuzima busanzwe nta kindi abantu bakora usibye gufata amagambo n'inyandiko byanditswe n'abahanga babanjirije ikinyejana cyabo kiriho, bakazinyuramo, bakaziga, bakazisesengura, ndetse n'ibyo bari kugiraho amatsiko bakabivumbura. Nta yindi ntandaro iba yabiteye usibye gufata inyandiko bagasoma bakiga. Ni ijambo ry'Imana naryo ku bantu bakeneye guhindurwa n'Imana, nayo iduhindura ku ijambo ry'Imana. Pawulo yavuze ngo erega ijambo ry'Imana ryanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumutunganya no kumuboneza, kugira ngo umuntu w'Imana akore imirimo myiza imukwire. Nibitwereka ko n'ijambo ry'Imana ubwaryo dukwiriye kuryiga, dukwiriye kumva ko mu by'ukuri ari byo dukwiriye kuyira. Ariho bantu bumva ngo afite ingengabitekerezo, iyo ngengabitekerezo ibavuga ngo ni ibintu aba yarize yarishyizemo akabyakira. Ni nayo mpamvu ingengabitekerezo umuntu yagira
ni ingengabitekerezo ikomoka mu ijambo ry'Imana, ukaba ufite ibitekerezo bigengwa n'uko bikomorwa he mu ijambo ry'Imana. Uwo muntu rwose niho uzamubona mu migendere ye, ukabona koko ari umuntu wigishijwe n'Imana, ukabona ari umuntu wanga icyaha, ukabona ari umuntu rwose urumunyarukundo, kuko mu by'ukuri yigishijwe n'iki? Yigishijwe n'Imana, kuko yumviye ijambo ry'Imana. Nk'uko dushobora kureba umuntu wize mu by'ubuzima, tukava rwose buriya muntu biriya bintu arabyumva rwose, n'ibyo akora ubona ko ari ibintu yize, afite rwose impamyabumenyi, impamyabushobozi. Nuko ibyo bintu aba yaragenze gute? Yarabyize akabibona igihe kirekire. N'Imana rero yifuza ko mu by'ukuri ijambo ryayo turyiga tukarimaramo igihe kirekire, tukaryimenyereza, rikatuyobora ku buryo umuntu abonwa agenda bakavuga ati kubyagenda kose uri umuntu w'Imana yaririze, kuko yigishijwe n'iki? N'Imana. Naki Imana idushaka bari nayo ryo rirasoma tumaze gusoma. Imana yifuza ko mu by'ukuri twishingikiriza ku ijambo ry'Imana, ibitekerezo byacu, imikorere yacu, imigambi yacu byose bikaba bifite iyo ngengabitekerezo ikomoka mu ijambo ryayo. Amagambo nifuzaga kubasomera ari mu ntambara ikomeye, mu gice cyabo cya 22 avuga ngo ubuhanuzi bwasohoye, ni page yabo ya 285 ku n'agasubi ka kabiri. Iyo ni hard copy, ariko muri soft copy ni 396. Umuko atinze bose barabonikira barasinzira. Uko gutinda kumukwe kugereranywa kugereranya kurangira kw'ibihe kw'igihe umukiza yarategerejwemo, gucika intege ndetse nibyo bisa no gutinda. Muri icyo gihe cy'amajune, ugukanguka kw'abafite ukwizera kw'amagejuru kandi badashikamye kwatangiye kuyoyoka, kandi umuhati wabo utangira kudohoka. Nyamara abari bafite kwizera gushingiye ku kuba bari bazi Bibiliya buri wese ku giti cye, bari bafite urutare bahagazeho rutashoboraga guhirikwa n'imiraba yo kutabona ibyo bari biteze Imana yabo icyubahiro. Abantu bari bafite umwihariko, bari bazi ko bari bazi Bibiliya buri wese ku giti cye, abo ngabo nibo basigaye bagenze gute? Bahagaze. Ibi ni ibintu byabaye mu mateka y'isi mu 1844. Mu by'ukuri cyari igihe cy'uko abantu bari bategereje ko Kristo akumba kugaruka avuye mu ijuru, ariko mu kwibeshya kwabo abenshi bari bafite nava kwizera kw'amagejuru bari babirimo batabirimo, bari abo kuvuga gusa cyangwa se nko gufana gusa. Mu by'ukuri abo ngabo byageze igihe kuko Kristo bari biteze ko agomba kuza mu 1844, abo ngabo basubira inyuma, bageze aho basubira inyuma, bareka ibyo bagenzaga gute, ibyo bavugaga ku minwa yabo cyangwa se ibyo bahamyaga. Ariko bari bafite umwihariko kuko bari bazi Bibiliya buri wese ku giti cye. Abo ngabo bari bafite urutare bahagazeho rutashoboraga kwirikwa n'imiraba yo kutabona ibyo bari biteze. Ni nako biri muri ino minsi. Hari abantu benshi bafite rwose ubukristo bwo ku munwa, bwo kuvuga ngo turi abakristo, twizera Kristo, dukunda Imana, tujya gusenga, ibyo ngibyo gutyo gusa, ariko mu by'ukuri batabana n'Imana mu ijambo ryayo. Abo ngabo uko byagenda kose, ibigeragezo uko bizajya birushaho gusatira, byirushaho kwisuka kuri iyi si, bazajya bava mu byizerwa. Mu by'ukuri abazahagarara badatsinzwe ni abantu biga Bibiliya buri wese ku giti cye, kuko bazabishingikirize kuri rwa rutare nk'uko twarusomye muri Matayo igice cyabo cya 24. Ngo itsinda rimwe ntacyo ryari ryitayeho kandi ryari ryaretse kwizera kwaryo, irindi tsinda ryari ritegereje ryihanganye kugeza igihe umucyo useho wagombaga gutangirwa. Nyamara mu ijoro ry'ibigeragezo abari bategereje bihanganye basaga n'abatakaje umwete wabo, kwitanga kwabo ku rugero runaka. Abari bafite kwizera kudashikamye kandi bafite umutima ufata impu zombi, cyangwa hose ari aha kwemera iby'Imana ari kwemera n'iby'isi, ntibashoboraga kwishingikiriza ku kwizera kwa bagenzi babo. Buri wese yagombaga guhagarara ashikamye ku giti cye cyangwa kugwa ku giti cye. Ibi nibyo n'ubundi niho amagambo akomeza avuga ngo muri icyo gihe ukabya mu kwizera kwatangiye kugaragara, abantu bamwe bari baragaragaweho kuba bizera
b'abanyabwuzu mu kwakira ubutumwa batangiye kureka ijambo ry'Imana kandi ari ryo muyobozi utibeshya. Abantu bamwe batangiye kuva ku ijambo ry'Imana ngira ngo mahinga yangaya rwose abantu benshi bashaka kugira izina rya Kristo ariko ntibumvira ijambo ry'Imana, ntibumvira Bibiliya ikibabwira, ntibemera ukuri kwa Bibiliya. Ni ikibazo gikomeye cyane. Bavuga ko bayobowe na mwuka maze birundurira mu buyobe mu kuyoborwa n'amarangamutima yabo n'ibitekerezo byabo. Hari bamwe bagaragaza umwete ushingiye ku buhumyi no gukabya mu kwizera, bakamagana umuntu wese abantu bose batemera amatwara yabo. Ingira ngo rwose umvuga umuntu arihandagaje akubwira ngo rwose ngiye umwuka wera yambwiye, umwuka w'Imana yambwiye, ugasanga umuntu ari kubise agiyikanyarira rwose vanga Imana ngo yampishuriye, ariko mu mibereho nta na rimwe usibye kuba yajya mu rusengero agasomerwa Bibiliya, ariko nta na rimwe we ku giti cye yari yafata ijambo ry'Imana ngo aryige, kandi nta nubwo nariha agaciro ahora ategereje ibyo ngibyo ngo Imana yambwiye, Imana yambwiye, umukozi w'Imana yambwiye, umukozi w'Imana yambwiye, Imana yambwiye. Mu by'ukuri ntaho bazabatani, kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abumva ariko ntibagenze gute, ntibumvire. Abumva ijambo ry'Imana ntibagenze gute, ntibarikomeze, ntibaryumvire. Abo ngabo ni nk'umuntu mupfapfu wubatse inzu hehe ku musenyi. Bivuze ngo abo bantu ijambo bararyumva ntibanaryumvire, cyangwa se birashoboka ko bavuga Imana ku munwa ariko mu by'ukuri badafite isano bafitanye n'ijambo ry'Imana ngo baryige, baryishingikirizeho, baryikomatanirizeho kugira ngo ribayure, ribasobanure ukuri, ribasobanure n'ikinyoma icyo ari cyo. Abo ngabo bitwara muri ubwo buryo, abatemera amatwara yabo cyangwa se ibitekerezo byabo, baragenza gute? Ntabwo babemera, bavuga ko ari abahakanyi. Hari mwe bagaragaza umwete ushingiye ku buhumyi no gukabya mu kwizera, bakamagana abantu bose batemera amatwara yabo, ibitekerezo byabo n'imikorere yabo by'ubwaka ntabwo byakunzwe n'umugabane munini w'Abadivantiste, nyamara bakomeza gukora baharabika umurimo w'ukuri. Cyari igihe mu by'ukuri abantu bari kwitategereje kugaruka kwa Kristo, kandi ijambo ubwaryo busobanura Abadivantiste ni abantu bategereje kugaruka kwa Kristo. Aba ngaba bari hari hano itsinda ry'abategereje bitwaga Abadivantiste, mu by'ukuri abandi bo bashatse kugira ngo bayoborwe n'amarangamutima n'imyumvire yabo, batishingikirije ku ijambo ry'Imana, baje kurindimuka mu by'ukuri bava mu byizero, ariko ari bishingikirije kuri Bibiliya baje gusobanukirwa, bamenya ko bahuye bibeshye, noneho mu by'ukuri bakomeza urugendo rwo gutegereza Kristo n'amagenga ye. Imana irifuza ko mu by'ukuri twubaka inzu yayo, irifuza ko twubaka inzu yayo twishingikirije ku ijambo ryayo, irifuza ko mu by'ukuri twayira indi mikorere idasanzwe yo kuba twiga ijambo ryayo, kugira ngo twubake inzu yayo, tuyubake, tuyigeze ku rugero itwifuriza. Kandi iyo nzu kugira ngo yubakwe n'ahandi ishingiye usibye kujyanana n'ibuye risumba ayandi yose, ni Kristo Yesu, ni Yesu n'ijambo rye, kuko twabonye ko ari rwo rutare dukwiriye guhagararaho tukarwishingikirizaho, kugira ngo inzu y'Imana twubaka aba ari inzu yo gukiranuka, aba ari inzu nziza, aba ari inzu mu by'ukuri Imana yifuza ko twubaka. Kandi iyo nzu nta yindi, ni imico mu by'ukuri itunganye, n'imikorere itunganye, no gukora ibyo Imana twifuzaho, no kugendera mu murongo w'ijambo ry'Imana. Imana tugirire neza, iduhane umugisha, irushaho kutwumvisha iki kintu, irushaho mu by'ukuri kudusobanura ko dukwiriye kwikomataniriza ku ijambo ryayo, irushaho kutwumvisha ko dukwiriye kwikomataniriza kuri Kristo Yesu, irushaho kutwumvisha ko dukwiriye gukorana nawe, dukwiriye kubana nayo mu ijambo ryayo turikiga, nk'uko Pawulo yavuze ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Ntabwo wamenya inzira y'agakiza k'Imana utiga ijambo ryayo, kandi ntabwo mu by'ukuri babarirwa mu banyabwenge bubatse inzu ku butare mu gihe utumviye icyo Imana igusaba mu ijambo ryayo. Kristo aduhane umugisha mu izina rye, amen. Reka dusenge. Data twese uri mu ijuru, tugushimiye ko wakomeje kubana natwe, ukatwigisha, ukadukomeza, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye kubw'amagambo tumaze kwiga, dukwiriye kubaka inzu yawe, kandi iyo nzu nta handi dukwiriye gukomora mu rufatiro rwayo usibye kuri wowe, Mwami wacu Yesu. Impamvu tukwinginze ngo
urushaho kubana natwe kandi ni wowe duhaye icyubahiro, ni wowe ukwiye icyubahiro kuko n'ubundi ari wowe udushoboza gukora ibyo gukiranuka. Reka abantu bawe mu buryo bwose, abana, abasore, abakuze, ingeri zose, Data mwiza, mongere tugarure ku ijambo ryawe, ritwigishe, ridukomeze kugira ngo by'ukuri imibereho twubaka ya Gikristo ibishingiye ku ijambo ryawe kandi ikomejwe nawe, ari wowe mu by'ukuri musingi, ari wowe fondasiyo. Turakwinginze ngo urusheho kudufasha dukomeze, kuko Yesu twizeye kuzabidusohoreza mu izina ryawe Yesu. Amen.